Gilbert ni izina riha umwana w'umuhungu rikomoka mu rurimi rw'Ikidage, rikaba risobanura isezerano ry'ize ry'agaciro. Gilbert ni izina ryamamaye mu bihugu byinshi cyane, kuko hari abantu bagiye babaho b'ibihangange biswe ba Gilbert. Twavuga abanyarwenya babaye cyane cyane, hari harimo n'abazwi cyane bakomoka muri Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika. Twavuga n'ababayeho bakinywa ba basket, nabo bakomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bindi bihugu byinshi. Hari na Gilbert w'umushushanyi wabayeho tuzi, washushanyije iriya foto tubona mu idolari ry'Abanyamerika ya George Washington, nubwo yapfuye atayirangije ariko niwe wari watangiye kuyishushanya. Aba ni ba Gilbert benshi tuzi babayeho bakomeye, ndetse n'abandi bari ku isi n'abandi bakivuka. Gilbert rero muri rusange ni umuntu witonda kandi ucisha make, uvuga amagambo ashobora gusubiramo. Gilbert ni umunyembaraga, ahorana akanyamuneza kandi ntakunda gutinda mu bintu cyane, atekereza vuba kandi ntatinya kuvuga icyo atekereza. Gilbert ntakunda kwita cyane ku nzitizi ahura nazo, ndetse muri we aba yumva ikintu kirusha ibindi agaciro ari ukwirekura no kutavugana ubwoba. Biroroshye kumwegera mu gihe wifuje kumenyana nawe, ndetse kubana nawe ni byiza kuko nta muntu bapfa kunaniranwa. Gilbert ni umunyamatsiko, ashobora kwemera ibintu vuba, yamara kubyinjiramo akazabona ingaruka zabyo nyuma, kuko atabanza gutekereza mbere yo kwemera ibintu runaka. Nubwo ibi bimeze gutya, Gilbert akunda kugira ibanga cyane ku byerekeranye n'ubuzima bwe bwite, ndetse n'iyo hari umurakaje agerageza guhisha amarangamutima ye. Akunda ibijyanye n'imikino ngororamubiri cyangwa ibindi bimusaba gukoresha imbaraga z'umubiri. Yiyemeza kugera ku ntego aba yihaye mu buzima bwe, yanga abantu bamuhozaho amategeko, ndetse n'amategeko asanzwe ntakunda kuyubahiriza. Akora ibyo we atekereza ko akwiye gukora, kandi amahirwe akunda kumusekera. Iyo akiri umwana, Gilbert ntiyicara hamwe kandi abakunda guhora akina, yanga amasomo ahubwo akunda kurira ibiti kandi akunda kurakara. Gilbert akunda ibintu bituma ahora agenda, akunda gutembera, ndetse abashaka kubaho mu buryo bwinshi butandukanye n'abashaka ibintu bihora ari bimwe. Mu rukundo Gilbert arashyuha cyane, aba yumva ibintu byose yabyihutisha, ndetse akagira amarangamutima menshi. Ibi ariko ntibimubuza guharuruka vuba, akaba yabivamo bitamaze kabiri, bityo mukaba mwatandukana vuba akakwanga, ndetse akaba atakongera no kukugarukira iyo mubabaje cyangwa hari icyo wamukoreye mu rukundo. Imirimo akunda ni idasaba ko ahora ahabwa amabwiriza. Ashobora guhitamo ibijyanye no kwamamaza n'ubucuruzi cyangwa n'ibijyanye n'imyitozo ngororamubiri. Gilbert ni umuntu urinda isezerano kandi akubahiriza gahunda, ahora atuje kandi agira inama. Iyo umugishije inama kugira inama, iyo ikintu kidashoboka kuri we kiba kidashoboka, niyo gishoboka arabikwereka ko gishoboka. Gusa ni umuntu mwiza ushobora kukugeza ku byo wifuza. Mu buzima bwe aba afite intego yo kuzabaho neza kandi akagira ubuzima bwiza, kandi agatera imbere agateza imbere nabi. Imana ikomeze ibarinde. Reka tuzasubira ubutaha, mukomeze kugira ibihe byiza. Nitwa Inshuti Jacques, ndabakunda cyane. Turagutegereje nawe ngo tugusobanurire amazina wifuza.